Si koko iyo uza kugira umwaku ngasanga watukaga, uzibona uri gutekereza bibiri. Cya mbere, nari kukubura ukambura nyine, nari kukubura cyangwa ukambura, cyangwa se nkakubura nawe nkakubura, nanjye nkakubura, nkakubura nawe ukambura. Ibyo narebye ukuntu nshushubikanyije, nta no kureka ngo njye no gukaraba ugahita unjyana direct. Umva, nasifosi y'umugabo mara yanjye, cyakoze Imana nsengera asubiza pe. Ibaze iyo basanga natwite, akorwa mbizi ukuri nawe sinzi. Cyakoze nizera ndako birangiye, ariko reka mbizi ukuri, kugira amahane. Oya, wivuga kugira amahane, wivuga ngo ngira amahane, ahubwo ku cyo nkeneye ndashishikara, ku cyo nkeneye ndashishikara. Ubu noneho ngiye mu gitondo ndajya ku isoko ngura imyenda y'umwana iyo azigana, nanjye iyo tuzamufatamo yavutse, nzamuke ngere kuyazigana, nzamuke byibuze ndagarukira nko muri turokome. Icyo ni ikimenyetso kiza kubera ko atari amahane. Ngiye ku cyo nshaka nshyiramo agatege. Mbese ubu ngubu ngiye kujya kunywa. Aha ubundi rumeta ikintu gusa menye ni kimwe cyatumye mpinduka, nagize emosiyo. Gusenga si ibintu bisanzwe, gusenga si ibintu bisanzwe. Amasengesho y'iminsi 3 pafu umwana. Sinzi ukuntu byanjemo kugira ngo mbikubwire, ni ukuri. Mbese kugira ngo mbwire ngo dukore amasengesho y'iminsi 3, disi mana yanjye, nawe birakunda urabyemera, bona bikubwiye nzi ko utari bubyemere. Habe habe habe, ngeze nk'uko mbona arabyemeye, ndavuga ati Mana, kuba byemeye iki ni ikimenyetso cy'uko ikintu tugiye gusengera kiri buze gukunda. Ariko si ukubeshya, nagize ubwoba ukinjyana, numvaga mfite ubwoba. Imana basanga ari indwara isanzwe, ubu noneho nturi buntu kwa muganga. Oya, nari kugwa kwa muganga, nari kwa mutasuri muzima. Icyo mvuga ni kimwe cyo, ujye ukunda gusenga, sibyo? Kandi kuko ubu nanjye nagezemo neza ko iyo umuntu afite isezerano ashoreye biramugora. Njye najyaga numva ibintu bibi binzamo, nkumva nagucapa n'iki, kumbe ni dayimoni zari zirimo zirarwanya isezerano ryacu. Ariko kuva uyu munsi ngusabye imbabazi nanone aho nakubangamiye, tugiye kuba mu murongo, nitujya duture muri zaburi rwagati, ariko tube mu isezerano ry'Imana. Urumva watora? Nibazaga niba ari wowe, byari byaranyubiye. Oya, ni njyewe, kandi buriya ngenda nagukunda nyine, nubwo nkunda gukunda nk'umufundi, buriya abafundi dufite ukuntu twikundanira, kandi dukunda dutekereza imbaho n'aho amabuye ageze tuyapanga, ariko ubusanzwe ngenda gukunda. Ubu noneho rero urukundo ugiye kurubona. Hamagara Marene aho ari hose, sibyo? Mubwire aze tumubwireho. Buriya rero ba Marene b'umuntu nibo bazi gutwara inkuru. Iyo ishimishije nibo bayihutisha, iri mu ishimwe. Iyo ibabaje Marene sinabonaga yamaze, sinzi. Muhamagare tumubwireho uko byaki bo, ni nko kuvuga ngo kugira muhamagare ko nabonye ari wo muhamagare. Kamuhamagare. Allo? Yego. Yego. Oh, harya imbere gusa, inyuma ntawe. Imbere, harya imbere. Nkaba navugaga nti ugere hano uvugane na mugeni, twari tuvuye kwa muganga tugira umugisha dusanga hari ikintu gitangaza Imana yakoze. Abantu babiri ba mbere bagomba kukimenyaho, uri uwa mbere. Oya nawe nguyu nimuvugane. Allo? Mubwire. Oya ngwino, nikigutera amatsiko. Afite akanyamuneza. Ngwino ufore ari iki cyiza cyatubayeho. Sawa. Naho ubundi sindonde mwari muvuganye bwa mbere. Ni imifu. Nafuhase, nafuhe. Urabona ko ntawe sinzi siniteye no kumenya ngo ninde. Icyo nzi cyo ni kimwe nuko Urukundo rugiye gukwirakwira mu buriri, mu giko, ahubwo nayo sose nakumenagaho mu gikoni. Harya ni nayo imena. Hanyereke nge nkwereke. Ni hano. Ikiriho se. Ariko byari ibikabyo. Oya njye nashaka kuguha keya double. Ubundi wishime umere neza. Sibyo? Ndahita nongera noneho nukuri. Ahubwo icyo ndi kwibaza uriya mwana tuzamwita nde? Tuzamwita Blessing. Sinakubwiye kera ngo tuzamwite Sezerano tumubyare. Sezerano. Nuse iyi nyine irindi Sezerano ndetse. Sezerano ndimo. Sezerano ndimo. Nuri sinazera umukobwa. Umwana agomba kuza afite izina rya Sezerano basi ugushari kuzana imirwano ubwo uratangiye ndakuze ugiye kujya impaka. Umwana yitwa Sezerano ndimo, umwana wanjye. Sezerano ndimo. Nazara umukobwa ndashaka ndikabakobwa, nazara umuhungu Sezerano ndimo. Kandi nazara umukobwa nabyo bizabyara impaka ndabizi. Cyane. Oya. Uzaza wese nzamwakira. Yego. Sawa. Kwa mugeni noneho bampamagariye ikira amagene. Abageni sinumvanze. Kwa mugeni noneho ya mujye. Karibu. Ndabona umeze neza rwose. Cyane. Yo yambi. Umukobwa mwiza ndabona umeze neza. Uri guseka none guhindura imisaya byakunaniye. Umukobwa wanjye no kunsuza byanze. Ibyishimo bitera kwitonda. Yego. Kumbona no kunsuza noneho byanze. Mfite akanyamuneza. Mfite akanyamuneza. Ndumva ko narekeshera kare ubivuga. Nanjye nta. Gusa njye ndi kwitekereza ibindi buriya. Nyabivuge. Icya mbere ni uko ntakirwaye. Iki ni icya mbere. Ngo mwampamagaye yavuze noneho kwa mugeni. Ubu ni amahoro, nta kurwana, nta mujinya, mbese ibintu byose. Ni ukuri. Ubu namenye ikintu. Iyo ushaka urugo rwiza uyoboka Imana, ubundi ugasenga, ukirinda ibyaha. Ni muri urwo rwego tugiye kukubwira umusaruro uvuye mu masengesho y'iminsi itatu tumaranyemo iminsi igena shiri wawe. Muyasenga mwe. Tukiyarangiza. Nta mutwe twari tuyibwira. Tukiyarangiza. Ngira ngo ni nk'ibyumweru bibiri byari biciyemo. Dusanze twarasana. Ubwo mubwira ibindi. Yo ndishimye. Umva nkubwira ibindi Marene. Marene umva nkubwira ibintu bikomeye. Umva nkubwira ibishimishije. Niyemeje guhinduka. Bya bindi njya gusenga arashaka ko mpinduka ubu nibwo ndi kubibona. Sande bibiri joro ndi mu rugo sinshaka kumusiga wenyine. Niba ari ikintu ngende gutekerezaho abantu bakwiye kwitondera ni ugusengera amasezerano. Ntabwo amasezerano ari ikintu cyo kwangirika. Kabaririmbire gusenga nibwo buzima, gusenga n'imibereho. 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 Byari kwimanganya. Ubwo rero mu magambo make twari tugize ngo tukubwire ko Imana yakoze igitangaza. Bya bindi byose byari bigoramye na bya rega nakire wagera afite amatiku n'ibintu bitari byiza. Nawe Yesu yaramugoroye mu gihe cyo gusenga burya umuntu aragororoka. Nanjye ndi ku murongo ubu tumeze neza, ugenda uryame uteka yewe ubwire n'abantu bose bari bazi ko turwana kuri uyu munsi. Wikibwiriza ndabivuga mpere kuri ba bavandimwe ndabivuga iyi nkuru sinayisha umukobwa wawe. Cyakoze mama ko ngiye gutamuhamagara. Nawe mama ariko se mare ko wagira ngo kwihuta. Wari utawatambukaga. Ntubone ko nta nishakoshi njanye gusa napeye kumva ngo hari inkuru nziza cyane nari mfite amatsiko nahise nzaniruka no gufata ishakoshi nirutse. Abandi banjye gasatana kaganyuzemo ntangera yo kumwanga ukuntu ariko undi mwene wanjye ndamukunda pe. Aratibuka imwitabaje ako kanya ndamuboneka mbese. Nari ndagukunda mukobwa kandi umbabarire sheri sigukunda. Buriya mwebwe sinzi ukuntu mubireba ariko ikintu kimwe Satani aba ashaka Ni ugukomanya abantu imitwe. Aho abantu bari bahuje bose Satani aba ari muri ubu arwanya. Rero iyo mushaka guhuza muramuhagurukira mugasenga mumwirukana. Ari nabyo byadufashije urugendo rukaba rugeze mu muti. Ndumva ndikongera kubyibura. Ibintu kuba ari seri kubivuga. Byari bimaze igihe. Ndikumva ntari sinzi ntari kubishyikira ariko byumvishe byanjemo neza kandi bindimo ugomba kubikora nkabyubahiriza. Yego. So njye rero nari narushiho mureke mbasigane wenda muri muganira kamwerekeze nawe. Okay, ngamuherekeze nta kibazo na nanjye. Utaga rwose iyi nkuru. Reka njyane n'inkuru nziza. Nanjye kamenduhuka. Urakoze cyane. Reka gusenga. Umva Imana, ndumva nabuze uburyo mvuga Imana, ndumva nabuze uburyo nyitwara.